mu buzima bwe yakundaga urubyiruko cyane no gusabana ariko agakunda na siporo cyane nubundi mbere yuko mbana ministeri y'imikino twakundaga imikino tugakunda gukurikira tugakunda kujya kureba amamatche ibi nibyo byaje gutuma nyuma ba ministeri y'umuco na siporo ndetse agakunda umuziki nyarwanda cyane agakunda no gushyigikira ibikorwa by'abahanzi nyarwanda hari zo baririmbaga mu Rwanda kumva abanyamakumwe bwe muraje mu mirenge ngo kukira ndiri munayifunze nasanze zose ndari kugibuta zifunyisha zose noneho Nziza, that's good. Ariko rero buriya icyo kintu cya mbere ndavuga kandi n'icyo nabonye n'ubu ngubu. Umuntu yaririnje ikintu cyangwa abahanzi bafite inspiration yabo. So mugatangiye kujya kumubwira ngo ahanga wavuze gutya. Kora yawe nawe ni umupinga. Umuntu afashe umwanya yaririmba arahanga wawe asinziriye wanyukaye kumenya gukritika ngo ibyo mwavuze nabi. Kora ibyawe. Nayo kora ibyawe mbese. Aho gutangira akugira ngo buriya yabyinye gutya gukiyambaye gutya gukiyavuze gutya. Iyo attitude to say for again abanyarwanda numugabo wakundaga itangazamakuru cyane kandi akari hagaciro kandi hari giye bimwe bitangazamakuru byamwandikaga inkuru zimusebya gusa we ntiyashoboraga kurakara itangazamakuru buriya mu buzima ngetewe gatoki ndajya kurakara itangazamakuru narirakare nazagumaho urumva nzishaririza ubuzima bwanjye ngo ndarakarira abantu wenda nabo batakibuka ko ndi numugabo warangwagwa no kuvugisha ukuri cyane urandakariye it's your business urumva niba undakariye it's your business uzagenda nyandi kunsebye ntacyo bizahindura ku buzima bwanjye uzansebya abantu bwa mbere baseke bishimo byo batari kukuri kuzagira kugaragara ukuri ko ca muziko ntigushya abansebeje I'm sure ubuduhuye bakwiruka kandi ngewe nta nubwo mbibuka Umugoroba wa tariki 20 Kanama umwaka 2021 nibwo inkuru y'incamugongo yasakaye ko ambasaderi Joseph Habineza yitabye Imana aguye muri Kenya aho yari amaze iminsi arwariye aho yiteguraga kujya kwivuriza ku mugabane w'i Burayi mu gihe byari biteganyijwe ko ibitaro yari arwariyemo bimusezerera kuri uyu wa gatanu siko byagenze kuko nibwo yashizemo umwuka Joseph Habineza yitabye Imana yari amaze iminsi mike yizihije isabukuru y'imyaka 33 yari amaranye n'umugore we aho bari bishimiye imyaka bari bamaze bashinze urugo rwabo. Joseph Habineza ni umugabo wakundaga urubyiruko cyane ndetse nawe akagira igikundiro ku buryo urubyiruko rwamwimvagamo cyane. Njyewe urubyiruko ni inshuti zanjye n'iyo tuma nanjye mvuga nti I want to be forever young. Urubyiruko niyo mizero buri urubyiruko. Joseph Habineza yakoze imirimo myinshi itandukanye. Aho yabaye ambasaderi w'u Rwanda muri Nigeria aba umuyobozi mukuru wa Radiant yacu Limited ndetse yigeze kuba minisitiri w'urubyiruko umuco na siporo ubwo nyogo bashyizeho n'ingi yitwa micro Radiant yacu ariyo micro insurance company noneho ngeno bava barampamagaye bati turagushaka kugira ngo hari wenda ngira ngo na insurance yange yashize ageze tubaganira umuyobozi wayo mukuru Mariko General arambwira ati kose hari ibintu bishya tugashaka kuzana kandi nabonye ushobora kubishobora si ikintu cyasubiranse ko ntakinzi imirimo yakoze ya politiki hari isomo yamwigishije ndetse ryafasha urubyiruko ibi umuntu acamo no kumubera isomo ibintu byose uciyemo bikubera isomo abyo bita mu cyongereza experience cyangwa mu gifaransa experience ubunararibonye ikintu navuga kigegeye cyanyigishije byinshi cyanyigishije ukuntu umuntu aganira n'abantu ukavugisha abantu benshi ugatanga ubutumwa bukabageraho kandi ukamenya ko hari abashobora kumfata neza n'abafata nabi byose ukamenya kubigenzesha neza sinzi nigeze kunsetsa ngo politike ni siyansi kandi kuko ni siyansi rero buriya kubamo narabaye muri politike ubu ngubu rwose ni nka doctor umuntu abarize byinshi cyane byinshi bikugenda bikakumarira bikakugira akamaro ubuzima buzaza gusa guhabwa kuyobora ministere akaba ambasaderi akaba umuntu ukomeye akaba umuyobozi mukuru ibigo bitandukanye we siko yibonaga kuko Habineza yakuriye mu buzima butandukanye cyane aho isi umubyara yari yaramwigishije guca bugufi cyane ndetse ntiyatinyaga no gukora akazi abenshi bitaga ko gasuzuguritse Reka uyu munsi turebere hamwe urugendo rw'amateka yaranze ubuzima bwa ambasaderi Joseph Habineza witabye Imana ku wa gatanu tariki 20 Kanama umwaka 2021.
Joseph Habineza yavutse tariki 6 Ukwakira umwaka w'1964 avukira muri segiteri Kayenzi ubu ni mu karere ka Kamonyi. Isubyara Joseph Habineza ni utumye Bahutu Jean naho nyina akabanyira nzabona itegeka ziripa. Joseph Habineza ni umwe mu bantu bakoze imirimo myinshi itandukanye kuva tariki 21 Ukuboza umwaka w'1989 kugera mu 1991 yabaye analyst programmer muri Bralirwa naho kuva mu 1991 kugera mu 1994 Joseph Habineza yabaye ukurisha imishinzwe ikoranabuhanga muri Bralirwa muri Gicurasi mu 1994 ugera mu 1998 Joseph Habineza yakoreye Heineken ikinchasa naho muri Nzeri mu 1998 ugera muri Nzeri 2004 Joseph Habineza yabaye umuyobozi ushinzwe ikoranabuhanga muri Heineken ishami ryakoreraga muri Nigeria kuva muri Nzeri 2004 ugera muri Gashyantare mu mwaka wa 2011 Joseph Habineza yabaye minisitiri w'umuco na siporo kuva muri Kanama 2011 ugera muri Nyakanga 2014 Joseph Habineza yabaye ambasaderi w'u Rwanda muri Nigeria muri Nyakanga 2014 Joseph Habineza yongeye kugirwa minisitiri w'umuco na siporo Kuba Joseph Habineza yarakoze imirimo yose akagera ubwo agera ku rwego rwo guhagarara igihugu cye mu mahanga akitwa ambasaderi w'u Rwanda akaba umuyobozi mukuru ibigo bitandukanye akaba ministri byose ntago yabigezeho umunsi umwe yarabivunikiye ndetse ibi byose mbere y'urupfu rwe yavuze ko abikesha uburere yatojwe na se umubyara mu mikurire ye Joseph Habineza yari umwana utararanzwe no guteta cyane kuko se umubyara yari yaramwigishije kuba mu buzima bwari bwo bwose yaba ubwiza n'ububi ubworoshye n'ubukomeye ku buryo mbere yo kuba ambasaderi no kuba ministri Joseph Habineza akazi ka mbere yakoze nako kubarura imodoka mu muhanda uzakazi ka mbere nakoze kubarura imodoka ku muhanda muzee wanjye papa yari umuntu udakunda umwana w'umuteta udafata responsibility tukira abana twazaga muri vacances tutuye nepfo mu Kiyovu akadushakira umunshuti ze akababwira ati abana mu bamera kazi avuze ko dufite akazi se kari gaciriritse tuya niko nshaka kwajya gukora kugira ngo nyine utangire hasi nyine umenye ukuntu ugumenye ko za nkweto bakugurira cyangwa bya byurya ugomba kumenya ko bituruka muri icyo yawe bize so kintu cyo gihe rero ndabyibuka nari nko muri nimba ntangira gitangira secondaire hari ikigo cyahozeho gitwaga BINEP Bureau National d'Etudes et Projets donc nana nibo bakoraga kwinyigo z'imihanda n'ibiki icyo gihe rero bari bafite umushinga wo kuyango barebe kwagura imihanda bashaka kureba imodoka zigenda muri Kigali gafata ikaramu gafata urupapuro imodoka ya hituka point ka point yagize kwa kundi wabara majwi ku mugoroba batunga saa 11 ngo nka saa 11 ngataha mu gitondo nkabanza guca yo nkababwira imodoka na ejo nabazi akarangira ugakora za statistike za gusa urumva nicyo nakoraga ntabwo nari cyo bizamara kunyuma maze kuba mukuru nabimenye Habineza yiga mu mashuri yisumbuye yakinaga volleyball kuva mu mwaka wa kabiri kugeza arangije amashuri yisumbuye mbere yuko akomeza muri kaminuza yakoze muri electrogaz ari aide comptable akaba n'umukinnyi w'ikipe ya electrogaz noneho ndangije kwiga ntari najya muri université kuba ko nakinaga volleyball nakinye volleyball kuva ndi mu wa kabiri secondaire noneho rero ndangiza ndi mu bakinnyi beza cyo giye mu Rwanda rero hari amakipe abiri arwandira abakinnyi yitwaga mini transco yari ya afite ubwo urumva ibintu bya kera byasekeje hari yari ministere ya transport na communication donc ma post actually ne electrogaz barwandira abakinnyi cyo giye rero electrogaz bahita bandekurise bampa akazi ka aide comptable et comptable umva no gufasha no gufata ngenda nkafata amafishe nkandika kugira ngo mujye muri comptabilité no nakora comptabilité ntabwo kugira kwa dufite comptabilité bakoresha machine cyangwa kibyari manuel muri hano hari simba ahanga ngo no hano centenary cyera house station electrogaz kigali niho nakoreraga ndi aide comptable noneho rero mu kitondo tugakora après midi tukajya mu myitozo nari semi professionnel Joe Habineza yagiye kwiga kaminuza mu Bufaransa agarutse ahita abona akazi muri Bralirwa kuva icyo gihe mu myaka 30 yakoraga akazi ko mu nzego zo hejuru gusa aho yabaga ari umuyobozi mukuru w'ibigo bikomeye ndetse yanagiriye inama urubyiruko
ukora utagomba kwanga gukora akazi bumva ko gasuzuguritse kuko nubwo nawe yakoraga mu nzego zo hejuru gusa mbere siko byari bimeze yabanje gukora akazi gaciriritse nawe ari umukozi wo ku rwego rwo hasi ari ede abo bitabaye ede kuva icyo gihe kuva natangira muri 1989 urumva imyaka 30 Imana yagiye ngirira neza nta na rimwe nigeze ntabamo mu bakadre mu bantu bayobora ahantu hose nagiye nkora ariko urumva ko nakoze ku muhanda nkakora ed icyo kintu abajene muzajya mu kimenya mu nyanzi umwana ararangiza ku ishuri hariya ngo ashaka guhita ba DG wabikura ntibishoboka ubishaka kugera amahirwe bikaza ariko ni nkabya bindi bavuga ngo umukire kwinjira muri mwijungo bizaba ingamiya gucisha mu rushinge Joseph Habineza yabaye ministry abambasaderi abana chief executive officer wa Radiant yacu limited mu rugendo rwe nk'umunyapolitiki avuga ko yinjiye muri politiki mu buryo butunguranye atabyiteguye gusa nyimaza kuyikunda cyane gusa icyo nibuka nuko naje muri politiki nabyiteguye ariko ngezemo ndanayikunda gusanga nabwo uri ikintu cy'andere ugiye mu kazi ukagakunda niho ugakora neza naje muri politiki mugani ko mvuye mu bindi bintu bitandukanye na politiki muri 2004 kwezi kwa 9 ku tariki ya 2018 ubwo urumva rero ubundi nakoraga muri Heineken mu Rwanda nsinzwe ikoranabuhanga mva mu ikoranabuhanga nyinjira mu buyobozi muri politiki Joseph Habineza apfuye asize umugore n'abana b'impanga bane kuko Habineza yabyaye inshuro ebyiri ndetse izo nshuro zose yabyaraga impanga abana be babiri b'imfura ni umuhungu n'umukobwa bavutse mu 1988 abandi babiri n'abahungu bavutse mu 1991 Habineza yari umugabo ukunda gutebya no gutera urwenya cyane agakunda gusabana agakunda urubyiruko ndetse bigatuma narwo rumwimvamo cyane Joseph Habineza yari umwe mu nzobere mu bijyanye n'ikoranabuhanga kuko yari afite impamyabumenyi muri informatique yakuye muri kaminuza ya Montpellier mu Bufaransa Joseph Habineza apfuye afite imyaka 57 umuryango mugari wa Genesis TV wifatanyije n'umuryango wa Joe Habineza muri ibihe bitoroshye by'akababaro gakomeye ku rupfu rwa Joe Habineza tuzamwibuka iteka ryose tumwifurije kuruhuka mu mahoro